Muraho neza mwese nshuti za Duhugurane-Ikinyarwanda. Dukomeje kubashimira uburyo mudahwema gukurikirana ibiganiro tubagezaho. Maze iminsi ntabagezaho ibiganiro bijyanye n'imigani ndetse n'insigamigani nk'uko twabitangiye bitewe n'impamvu zitandukanye, ariko ubu ngubu nagarukanye imbaraga n'imbaduko kugira ngo dukomeze turyoherwe n'imigani umuntu yakoresha aganira n'abandi, cyangwa se insigamigani twigiramo byinshi. Maze rero dukomeze Duhugurane-Ikinyarwanda. Mbahaye ikaze rero muri iki kiganiro ngiye gutangiriraho uyu munsi, kugira ngo tuzajye turyoherwa n'ibiganiro byacu. N'ubu ikiganiro cyacu kiribanda ku migani icumi umuntu yakoresha aganira, haba mu mbwirwaruhame cyangwa se mu ijambo runaka, cyangwa se mu biganiro tugenda tugira buri munsi. Tubahaye ikaze rero. Umugani wa mbere uragira uti: agakubitiye mu nkono ntikica umugabo. Ngo agakubitiye mu nkono ntikica umugabo. Burya buri muntu nibimureba, buri muntu agira uburyo ki akemuramo ikibazo runaka, cyangwa se uburyo yitwara. Bajya bavuga ngo nyirabugenge n'ubugenge bwayo. Niba nyirabugenge n'ubugenge bwayo, umuntu aba afite umuvuno we acishamo iki n'iki, cyangwa se akemuramo iki n'iki. Rero nk'abubu tujya twumva ngo buri muntu n'inyogoye, burya buri muntu aba afite uburyo ki yifatamo cyangwa se yitwara, cyangwa se akemuramo ikibazo iki n'iki. Rero ngo agakubitiye mu nkono ntikica umugabo. Inkono ishobora kuba yaba ijyanye n'undi muntu utari umugabo, kuko n'umugabo ashobora kuba ashobora gukubitirwa cyangwa se agahura n'ikibazo runaka mu bintu bindi arimo. Rero ngo agakubitiye mu nkono ntikica umugabo. Umugani wa kabiri uragira uti: agakungu gakuna imbwa. Burya igihe icyo ari cyo cyose, iyo umuntu ari mu gakungu, iyo umuntu ari mu bintu bibi, cyangwa se umuntu akaba arimo ibindi bibazo, hari igihe bishobora gutuma yahahurira n'akaga. Ari naho muzajya mwumva umugani bajya baca ku mbeba ngo yakurikiranye akaryoshye munsi y'ibuye ngo ihavana inda y'akabati. Ibyo byo nabyo biravugwa. Rero ngo agakungu gakuna imbwa, igihe icyo ari cyo cyose umuntu ari mu makuba cyangwa se akajya mu bibi avanaho amakuba. Umugani wa gatatu uragira uti: agakunza babiri karabateranya. Uyu mugani rwose wo urumvikana ko niba ikintu kimwe gihuriyeho n'abantu babiri kandi bose bagikunze, icyo gihe kirabateranya. Iki gihe umuntu aba ashaka ko cyabike, n'undi akaba ashaka ko cyabike. Rero iki gihe inzangano cyangwa se urwango runuka, ugasanga ruratongoye bitewe n'uko mwakunze kamwe muri babiri cyangwa se muri batatu. Rero bakavuga ngo burya akantu gakunze babiri karabateranya. Umugani wa kane uragira uti: agakuye intozo ku ziko, umusego uhota n'amakenga. Burya aho intwari ihinyujwe, umunyantege nke ntahakandagira, ntiyahahinguka. Aho umunyembaraga asuzuguriwe cyangwa se ahinyujwe, ntabwo umunyantege nke yahahinguka, iki gihe arasuna. Birumvikana. Umugani wa gatanu uragira uti: agapfundikizo k'inda n'ijosi. Niba burya inda ifite ijosi nk'igipfundikizo, buriya nk'ikintu cyakavuye mu nda nticyakarenze ijosi, nticyakaharenze. Burya niba wambize ibanga cyangwa se ukabwirwa ijambo runaka nk'ibanga, ukarisohora rikarenga kanwa, ryarenze umuhogo rigera mu kanwa, none rigeze kuri rubanda, iki gihe burya ntabwo aba ari byiza. Niba koko
agapfundikizo k'indare ijosi ntibyakagombye kugira ngo birenge bigere no mu kanwa. Burya kubika ibanga ni byiza. Umugani wa gatandatu uragira uti agapfunyika kakabutindi ukarenza urugo kakagaruka. Burya ngo ikizaba ku muntu cyangwa se ikizamukurira ibyago ntaho kijya, niyo wakihisha ukajya hanaha yewe icyakuvuzweho kirasohora. Icyagize gitya cyakwibasiriye ariko cyanditswe nk'uko abanyamadini cyangwa se abakirisitu bajya babyemera, burya kirasohora. Niyo mpamvu uzasanga ngo burya ngo agahuru ngo kagusabye amaraso ntuyakarenza, kuko burya biba byaranditswe uko byagenda kose mu buzima bwa. Umugani wa karindwi uragira uti agasamugiga kari mu icukiro kitwa rukangarajoro. Burya umunyantege nke uhagarikiwe cyangwa se ufite abandi bamurengera igihe yaba agwiriwe n'amakuba, iki gihe yita umunyembaraga. Ni nk'ahandi muzajya mwumva ngo uhagarikiwe n'ingwe aravoma. Umugani wa munani uragira uti agasaza kamwa kandi kuzakamwa. Kumwa ni byo bavugaga mu kogosha, rero ntabwo hano ari ukogosha. Mu gisobanuro kimbitse twavuga ko burya icyo umuntu yagakoreye undi muntu nawe yakakimukore, cyangwa se ineza yakagombye kugirira umuntu nawe yakayigiriwe. Nubwo usanga atari ko bigenda buri munsi mu migirire yacu, mu myitwarire yacu, ariko burya ukugiriye umuntu ineza nawe ari umuntu uzi gutekereza, ari umuntu ufite umutima, nawe yazakakugobotse ahantu runaka wahuye n'amakuba akakugirira ineza. Nubwo bajye bavuga ngo nugirane ineza umuntu ntibizabe ngombwa ko abandi bayemenye, cyangwa se ntuzagire icyo utegereza ko azakugirira ineza nawe, niho wenda waba ufite umutima ufasha. Ariko iyo nawe wibutse umuntu wakugobotse nawe uba ari umuntu mwiza. Umugani wa cyenda uragira uti agasebe k'amaganya ugashima wicuye. Burya iyo umuntu ahuye n'amakuba akihangana akitonda agategereza ikiba cyangwa se ikizaba, iki gihe burya umusongo uragabanuka, ugasanga nibura bwa wabaro yamaganya wa mubabaro yarafite uragiye uracogoye. Umugani wa nyuma wari wa cumi uragira uti agaseke k'amagara ntigatwarwa umwasama. Burya ikintu cy'ingenzi gitumwa umunyamabanga. Burya ikintu gikomeye cyagombye gutumwa umuntu ugira ibanga ku buryo cyagezwa iyo mahoro, cyangwa se umuntu akizera ko kiri buze gusohora amahoro. Nadusoreje kandi tubifurije amagara n'amagana mu byo mukora byose. Mwari kumwe na Alexandre Ntakirutimana.